Mbere na mbere turaza hano muri application dufite dushakemo inishuti, turabona ko ari iyi ngiyi hano ku rundi ruhande, tuyikande kuri ibintu twari twakoze kandi hano hejuru. Hano hari ubuntu butatu ngiye kubasobanurira icyo bukora. Iyo ushaka gukora video nyine kuri video turakireka hano habanza foto, noneho hano kuri college ntigiye amafoto ari kombine nyine ari menshi bayahurije hamwe. Natwe dushaka gukora ikintu cyitwa video, turakanda hano kabanza kandi hano kuri new as project itimo ifoto ushaka gukoraho. Ubwo reka dukore kuri Olivier uyu, tuvugana ni ebyiri cyangwa eshatu cyangwa enye, twe duhisemo zingizi zigera muri enye, dukirikeho. Urabona ko nyine ya mafoto aragenda aza ukuntu bishaka, imwe ivaho hajyaho indi, ubwo n'indi yagiyeho uku nguku nyine niyo umukara ijyeho. Noneho ushaka gukora animation nyine uburyo ifoto iri bwazemo, turaza dushaka animation ahantu iri, then iyi ngiyi twahisemo iriya foto yambaye animation yayo. Nyine ukuntu ifoto nyine iba igenda yikaraga, turakaraga hano. Ahangaha no animation zose wagenda uyikorera uko yikaraga gutya, ibura iki, ibintu byose nyine iregetse. Reka dufate iregetse nyine, urabona ko ifoto yawe iregetse. Ujye kuri iyi ngiyi dukora animation nayo, turaza hano dufate hano muri com, iyi ngiyi wenda nawe wahitamo iyo ushaka, ntago ari iteka gukoresha zino ndi gukoresha. Tugenda hari aho nyine ahangaha ni igihe nyine urangije gukora video yawe ushaka kugira ngo uyifunge nyine niyifunga. Reka twe dukoreshe kano yaka izina nk'itara. None urabona ko irangiye hano, izina eshatu nta kibazo. Mu buryo bumwe wakuramo ifoto yawe. Reka dukore ushaka kugasiba rero kano wakoze, rimwe tuno ugashaka wanditse direct, ubwo ni hano ukavaho. Gushaka gushyiraho indi foto wabigenza gutya, hano akana tuba twongereho iyi n'iyi wenda n'iyi n'amafoto menshi. Urabona ko ari bwagende bisanzwe. Muri icyo nshaka kwigisha no kurwo washyiramo muzika, uraza kandi hano tujya muri hari utuntu dutatu gutya. Ahangaha ifite nuza biragufasha nyine ufite connection niyo ukoresha, ariko ahangaha ni music zawe ufite ku ruhande. Ahangaha dufite indirimbo, turaza duhitemo iyo dushaka. Reka duhitemo birenze ya Juno cyangwa Tsunami, wenda Tsunami iyo mbona ihinze Tsunami. Duhitemo instrumental n'ibindi bwakore mu kandi ubwo tuyibona. Instrumental nyine ni umuziki gusa, sibyo? Noneho urabona ko katangiye utariho, ubwo turagasiba twongere tuze dushyiringanize dushyiremo ya Tsunami yacu. Tsunami yagezemo, abyumvishije. Ushaka kuza ahantu hitwa volume yawe, hano uza ahantu handitse text, si ngombwa bino. Noneho hari ukuntu uvuga ati reka nangize nandikamo amagambo nshaka, nta handi bikorerwa ni hano. Tuvuga ati nandikemo Mugisha Olivier, Mugisha, ukaza ugahindura hashtag yawe, ndakoresha kano cyangwa kano wenda. Reka duhitemo kano wenda dukoreshe na hano.
hitamo icyo ushaka, Mugisha, ati ndashaka ko Mugisha risoza hose, ubundi ndi kubwira abantu bose mushaka gukoresha ino videwo ngo Mugisha azagumaho paka nyine birangiye. Ushaka no kuryimura rwose ushaka ugashyira hano hasi gutya, Mugisha ugahita ukanda hano bigahita birangira. Urabona ko nyine amafoto arimo aragenda aza. Wabibonye, ubwo ushobora no gushyiramo ifoto imwe nabyo birakunda. Nizere ko ino videwo yabashimishije, ubashije kuyireba wakanda subscribe kuri YouTube channel yanjye ni Mugisha Olivier, ndetse n'ibintu ushaka ko ngufasha nabyo tuzabikorana. Aka ni agace ka mbere tukabanza n'agace ka kabiri, part 1.